Durumanzi Satana aratwugarije aratwugarije arashinga ibirindiro hirya no hino ubuzima bw'abantu amaze kubufunga kuko azi neza ko turi hafi gutaha mbese umwana w'umuntu nagaruka ku isi azasanga tugishikamye mu kuri iyi minsi iheruka iratunaniza irakamura abera n'abirabura abatunze abakungu n'aboro mwemwiteze ikibiri inyuma abahinzi nabo ntibiboroheye barahinga imisozi bakararika umusaruro wabo bajyana agatebo nuko ingemeri zikaza zihenze ubwonko bw'abantu buburanira abantu bizi mibare imibare n'isomo rikomeye abanyabwenge n'imigi mibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu magana atandatu na mirongo itanu na gatandatu nawo n'umubare nimumusabe yoroshye imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare imibare n'isomo rikomeye abanyabwenge n'imigi imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu magana atandatu na mirongo itandatu na gatandatu nawo n'umubare nimumusabe yoroshye imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wa nyuma ko hari haciye akanya haciye iminsi tutaganira ariko uyu munsi ndaje kugira ngo tuganire kandi tuganire no kuri imibare tuganire kuri imibare kubera ko itugejeje kure ngo kandi ikibiri inyuma mube mukiteze muzacyakiriza yombi imibare aba baririmbyi rero baranshimisha cyane iyo bavuga ko imibare ari isomo rikomeye ngo kandi abarikoresha ngo bafite nyine imitwe ikomeye ntibavugirwamo imibare rero turi kuyibona mu bintu byinshi cyane ahangaha ntabwo ngiye guca kure imibare muzi ko tumaze iminsi mu ntambara aho amasasu agwa cyangwa se ibyo bya rokete bigwa mu gihugu cy'u Rwanda mu mibare ubundi abaturage bagahita bahajya n'abamenyeshamakuru abashinzwe umutekano bakaza kwa ngo biruko bwo mu mibare bakaza gutanga ibimenyetso bya bindi bita ibyabona ko ingabo za Kongo zarashe ku butaka bw'u Rwanda ejo bugacya abandi nabati twafashe umujyi abandi nabo bati reka twawubakuyemo abandi nabo bati amasezerano ari byo tuyavanyeho tuyahinduye abandi ku mipaka bakigaragambya muri ya mibare rero bikarangirira muri Kenya kwa Kenya tanyine hari umuntu wigeze unteraga kurarambwira ati se ati hari umuntu babajije ati perezida wa Kenya yitwa Kenyatta ati buriya wa Zambia yitwa nde ngo yitwa Zambia ta atuwo mu Rwanda se buriya yitwa Rwanda ta rero ta iyo mibare irakomeye kandi mu by'ukuri ni imibare n'umwana ashobora kubona ko iyo mibare murimo kuri mwebwe birabakomeranya ariko imibare ntabwo rwose ku muntu ufite amaso ufite ibitekerezo ufite mu bwonko imibare y'inkotanyi ntayo ibi bintu nakomeje kubitekerezaho ntekereza ukuntu icyo kinyamaswa bise
choga mu cyangwa choga mba ntumbaze uko babivuga. Nabonye uburyo batekeza abaturage ati nimuve mu muhanda mwe muracafuza ibarabara ryacu muracafuza ikirere cya Kigali cyerekana ko hakubuye dufite isuku muri Afrika ko tudasanzwe iterambere nti none mwebwe rero muranduye ntituzi aho mwaturutse ni mwegerweyo nimuve mu mugi bari bo babahisha ibi bintu rero byakomeje kumbabaza kandi bintera n'amakenga ndava nti ya mahanga akomeza kuvuga ko akurikirana bibera mu Rwanda bimeze bite nibwo rero jo kugitangaza makuru mpuzamahanga nabonye babyerekana ko hari umugabo wahaswe ibibazo bamugati mwebwe murategura inama ariko abene gihugu banyu mukabahisha abakene mukabafunga nabonye rero wawundi bita kabera ati reka ibyo byari bya kera nyamara abaturage muri iyi minsi bamerewe nabi ibyo rero mu mibare niyo mibare yaba ariko ntibazi ko hari abandi bazi imibare ikomeye cyane umubare rero ubirya wose ni uburyo umwanya wa wundi bita Perezida Kagame ko yakagombye kuba yakiriye abashyitsi kandi akaba ari nawe nyine musangwa mukuru ahubwo mu mibare uburyo byahuriranye nyine ko uwo munsi ukenya atagomba guhamagaza inama ngo bajye mu mibare n'ubundi I Nairobi babagabo bari bari kurwana babagabo bavugaga ko benderanije babagabo bavuga ko bari kuraswa buri munsi ko babashotorana bashotorana umwe kuwundi undi akavuga ati ni mwebwe mutwinjirira ati rero ati ibyo gutangira cogamo ntabwo bigishobotse tubonye impamvu igaragara yumvikana kandi nyine urebye uburyo umuri wari watse mu minsi ishize ntabwo byumvikanaga ko abantu barekiraho ngaho nuko rero barawatsa mu mibare ntumbabaze niba babawatsaga bakuramo bateranya bakuba bagabanya ntumbaze nuko rero biba ngombwa ko bagomba kugenda bakiherera hariye ikibabaje muri iyi mibare rero niki gihari niki gituma nyine uyu mubare uhituhurirana n'uwo munsi umunsi watumye abene gihugu bahezwa mu ngo abene gihugu kwa barafinda bagaterwa bagatwarwa nk'abatagiraho baba nk'inzererezi bababyuye abene gihugu bafungirwa aho ngaho kwa gacinya cyangwa se aho bise kwa kabuga n'abandi bafungirwaho tutazi gute iki kintu cyatuma bene gihugu badasinzira aba bandi bamenyereye ko bahabwa amasoko b'abanyamahoteli babwiwe ati cogamu ni ikintu kidasanzwe ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu amahanga hururira ntimuzadukoze isoni ubundi bikarangira ya mibare igiye muri Kenya ibi bintu nakomeje kubyibazaho ndavani kubera iki aba bantu hatatumijwe abandi bantu cyangwa ngo iyi nama yabo ibe yarabaye mbereho gato cyangwa se barindiho gato ariko icyo cyacoga mu ngo kibanze kivemo mu mibare rero aha ndacyafite amakenga andi kwibaza impamvu y'ibi bintu nkavuga nti abene gihugu twebwe imibare y'aba bantu niyo igiye kuzatwica imibare y'aba bazungu n'aya mabandi y'iwacu niyo igiye kudukoraho nimwibaze namwe igikuba cyacitse cogamu noneho byarangira ku munota wa nyuma hahandi umuntu ategerejwe ati oya tuzi nibindi hari inama giturumbuka ije kandi tugomba kuyitabira aho ngaho muri Kenya namwe mumbwire mu byukuri ko uko mwari muzi cogamu ninde muntu wari witeze ko uwo gasumuni uwo bita prezida yakagombye kunyegera ubundi akajya uhantu muzi n'igikuba cyacitse hari ahantu ibyo bintu rero mu mibare nabwo bati muzi nibindi ati nyamara nubwo twiteguye coga muti FLN yarashe abantu iki kintu cyo ngomba nkivugeho FLN kuva igihe yatangiriye n'igihe yavuze ko idashobora kwemera ko umwene gihugu gacinyizwa kandi mu nshingano za FLN nta munsi n'umwe yigeze ifata umuturage ngo igiye kumurasaho ariko muri ya mibare yabo icuritse bafashe umushoferi baramwishe n'abandi bagenzi barangije muziko bamenyereye gufotora barafotora ati dore aho imodoka yahagamye
biriya bintu ndababwiza ukuri ko ari ikinyoma abene gihugu n'abandi bose bakunda kwemera ibije kiriya kintu mumenye ko FPL isanzwe bica nubundi isanzwe ibarasa ubu mushobora kumbwira aho kiriya kinyamakuru muzarebe kiriya kinyamakuru cyatangaje biriya bintu nabari abantu bahagare polisi umunsi rumwe bari bwabatangarize aho abapolisi barasha abantu aho babishe usibye kubyo bya ritekenika byagaragaraga ko ni ibintu bari barapanze kuko ni bashobora kubagirwa isaha cyangwa umunsi kandi batangaje ibyo bintu ni kigaragara neza ko ibyo bintu birimo itekinika ikindi nibajije n'ukuntu polisi umupolisi bupolisi ashobora kuba ariwe watanze ingabo zuzuye muri nyungwe hariya uvuye mu gisakura ukarinda ugera ku kitabi n'ingabo zayo mabandi uvuye ku mupaka mu bweyeye ukagera ipindura n'ingabo zabo bantu kuwinka mukaramba muwase nkuko wahose huzuye abasirikare nkibaza rero aho umupolisi yateye aturuka kugira ngo abari utabara bwa mbere icyo kintu kikanyobera yewe no kuri mayebe umanutse mayebe uciye mukeshi aho hari abasirikare mumbwire rero uburyo uwo mupolisi uburyo yagurutse keretse nibagurutse kuhinga bwa none akaba yahageze ariko ibyo bintu mumve ko umuntu umenyereye kwica abaturage turamuzi uri kwica abaturage muri gereza turamuzi umereye nabi inshuti zacu zirimo hariya abamenyesha makuru n'abanyepolitike ntagiye kubarondora amazina kuko ni benshi turamuzi urasa abaturage ku manywa y'ihangu turamuzi ubwo rero warashe uwo muntu w'umushoferi imana imwakire mu bwami bwayo kuko azize nyine ka karengane ka ya mibare icuramye ya FPL aho ngaho rero kubijyanye na coga mugewe ntacyo nirwa mbivuga kuko nagerageje gushaka kuri bya bi radio bikomakomeye kare mbere yuko abandi batangira gutangaza nashakishije narinzi ko iyo coga mu rekada haza guca uwamba ibyuma nabishakije ku ma televiziyo narinzi ndabibura ubungira ngo wenda se baba batangiye ariko kandi Chogamu ni ikintu cyo kudusinziriza ni ikintu cyo kuturangaza ibyo bihugu biteraniye aho ngaho ni ya mabandi makuru ni inama y'amabandi makuru usibye ko nyine yangaje amabandi y'ibigoryi yatazi gutekereza muri ibyo bihugu byo mabandi rero nubwo babikora uko nguko akenshi bo bubahiriza uburenganzira bw'abaturage kwa ngo bibe bagahereza abaturage aho baryama icyo bakora uko baramuka bagasinzira bakarya abana bakiga ayo mabandi ice hejuru naye gakora imibare yabo ariko biriya bigoryi mu mibare byo icyabyo ngo nuko bagomba kwica umuturage gusahura umuturage ubundi bagategeka umuturage kugira ibyo avuze yemezwe ibyo atazi nyamara umuturage we mperutse kubona aragira ati gende ugira icyo nsaba nasaba ibiryo biteye agahinda birababaje mumbwize ukuri iyi si yacu ahigeze aka kanya igihugu kivuga ku cyateye imbere gifata aboro kikabafungirana kikabashyira mu buvumo abandi kikabafunga ngo mutaza kudukoza isoni babasore bagera mu migi no mu bisagara ubundi bakabenguka babakobwa basa n'izuba ariko bakatuma bangishwa ababyeyi babatige uyu ntabwo nshobora kukwereka ababyeyi banje nzajya gutira ababyeyi nzatira ababyeyi kagenda gatira ababyeyi nyine babandi nabo ntazi ukuntu bameze umuntu yemera guserukira umuntu bakamugura umubyeyi ugurwa rero ngo FPL nayo ati twebwe ahangaha ntabwo dushobora kwerekana abanyarwanda tuzerekana abanyamahanga n'abatirano haba mu mikino haba mu bikorwa bitandukanye FPL iratira kuko izi neza ko nibizi neza ko ntacyo yigeze imarira umwene gihugu umunsi umwe rero ngo umugabo yakundaga kujya muri misiyo agahura n'abandi mu manama agira ubushuti yamaze kugira ubushuti n'abandi bategura kuzahura noneho umwe atumira undi wa wundi akaba yari afite umwana yifitiye ubumuga
Nuko rero umugabo umunsi wo kuhagera abwira abo mu muryango ati mutegura abana bose tariko uriya ukimuga uriya utinkonda uriya ukuruta kabuno hasi ntabwo nshaka ko bazamubona kuko yankoze isoni. Nuko umwana nkuko bari baramenyereye umwana baragiye bamufungiye munsi y'igitanda bamushyirayo bamushyiraho ibyo kurya n'ibiki n'ibiki. Wa wundi nawe ntiyarazi uko yigira ashaka kujya kwihagarika kwituma ibikomeye yarahamagaraga baramubwete rero uyu munsi ntiwibeshye nguze gukopfora dufite abashyitsi. Babashyitsi nabo rero babashyira muri cya cyumba bari bazi neza ko abashyitsi batari buze gutinda. Nuko ijye abashyitsi bakiruhuka rero baryamye bagiye kumva bumva umwana ari gusakuza munsi y'igitanda abashyitsi baratabaza ati nyabuna mudutabare titwatewe hano sinzi agasimba kari hano kandi kahononye ariko nuko ukuntu ati ni mudutabare. Babandi banyirugo rero babuze icyo bavuga babuze icyo bakora umwana nawe aravuga ngo ni jyewe banshyize hano. Wa mugabo acanye itara agiye kubona abona ni umwana wa nyirubwo w'ikimuga wamugaye waremaye kumbe umwana bamufungiye munsi y'uburiri. Umugabo aramubwira ati bite gute ushobora gufata umwana ukamuhisha ubumuga ko atabwihaye ko ari uwawe nti ibi wabikoreye iki. Umugabo abura yacira nayamira ubwo ubushuti babutandukaniye aho ngaho kubera ko yarasanze ko inshuti ye ni ikigoryi. FPR nayo rero niko bari kuyambika ubusa irafata ibimuga byayo yamugajeyo ubwayo si Imana yabikoze niyo yabakenesheje irabasahura irabasoresha ibisoreshwa n'ibidasoreshwa yarangiza iti rero muve hano tumaze imyaka 30 tubasahura murasa nabi murasa n'ingunzu ni muve ahangaha ni mugende mujye mu myobo. Ejo abo twirirwa twirata uko twateye imbere dukora amakompyuta dukora amatelefone amazu meza abarizwa hano ku butegetsi bwa FPR ni muvi hano rero mugende abanyeshuri namwe ejo mudaducafuza kuko bizwi neza ko muri abahanga ejo mudahura nabo bashyitsi bakagira ibyo babaza bagasanga muri injiji babaza makuru bagasanga ntacyo mwiga. Kuri iyo mpamvu rero ni mwinjire mu ngo iwanyu muzagaruka mu mashuri icyo kimugacogama cyavuyeho icyo kinyamaswa cyayo mabandi cyavuyeho niho muzagaruka. Ubwo rero nicyo kibazo gihari nicyo kibazo dufite FPR sinzi ko nshobora kuyivuga sinzi ko nshobora kwisobanura aho ngaho kuri iyo ngingo y'imibare icuramye imibare y'abanyepolitiki bo mu karere imibare ituburagiza imibare yo guteza intambara imibare y'ubusambo imibare yo kwizirika ku butegetsi imibare yo guhisha abapfuye n'abariho iyo mibare ya FPR ndababwiza ukuri ko iri kurangira hagataho rero reka mire amate kandi twumva kuri abahungu bo bazi iby'imibare ubundi rero dukomeze abantu bizi imibare imibare n'isomo rikomeye abanyabwenge n'intege imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu imibare 650 na 6 nawo ni umubare imibare n'impumusabe yoroshye imibare imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare imibare abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare imibare imibare n'isomo rikomeye abanyabwenge n'imwiga imibare imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu imibare 650 na 6 nawo ni umubare imibare n'impumusabe yoroshye imibare imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare imibare abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa.
imibare mukomere cyane ndabaramukije kandi ndagarutse kandi kugira ngo tuganire kubata wumvise iyi mibare muyumve kandi muyishyire mu matwi ibi byose ni mibare idukorerwa kugira ngo twebwe ubwacu dusigare twishakamo icyaha kubera imibare y'abanyepolitike nkuko rero narimaze kubivuga imibare ya FPL igaragara macuri imibare ya FPL yarangiye hagati rero ntarajya ku yindi ngingo hari undi muntu nawe ufite imibare kandi imibare iri positive mwabonye ko Ingabire Victoire nawe yatanzeho umubare hari umubare yatanze kandi agize iminsi atanga imibare nyine bazihangane babandi bato mu ndahiro babandi birigo babwejagura ngira ngo aho bari kuhavana imibare y'amahoro imibare y'ubwenge imibare irebere igihugu nabandi benshi cyane bari hano hanze kandi bakomeje gukora akazi k'imibare abo bose nabo ndabashimira cyane ntibagiwe umuryango wa Paul Rusesabagina nabandi bahagurukiye kurwanya ikibi bari mu mashyaka atandukanye mu migwi itandukanye abo bose ndabashimiye ku mibare iramira igihugu aka kanya rero ingingo ngira ngo tuvugeho ni ingingo ivuga ko kohereza impunzi mu Rwanda ni igihano gikomeye mwibaze namwe iyo mibare yabo bongereza yuwo Boris mubyibaze neza ko mu guca impunzi zerekera mu Bwongereza intege nababorohereza izo ngendo mu kubaca intege nuko za mpunzi bagomba kuzifata bakazohereza mu Rwanda ibaze nawe guca umuntu intege nuko umukorera ikintu kimubabaza kimushyira mu gihombo ku buryo atazongera kugisubira igihugu aho bohereza impunzi bakagushyira no muri hoteli bakaguha n'amafaranga ariko akaba ari ukuguca intege mu byibaze namwe iki kintu nagitekereje ndabyibaza nongera mbisubiramo ndabanti twese ko twabaye impunzi bakujyanye bakakujyana mu mazu twabonye bakaguha uburenganzira bwose bwo kwiyunguruza ukaryo ukaryama bakaguha piscine haryaho wazasubira no kuvuga ko igihugu wari urimo cyangwa se icyatumye uhunga ntiwakwifuza ko kirangira abo bantu rero bo basanze mu bihugu bibi ku isi mu bihugu bibi by'ubugesera ibihugu bibi bitubariza uburenganzira bwa muntu igihugu kiri inyuma y'ibindi cyatuma impunzi zicika intege ni ukubohereza ku mashetani ya FPL kubashyira mu Rwanda kuko nta handi hantu h'igihano kuri iyi si bashobora kubohereza atari mu Rwanda barabirebye ravuga ati abangaba biyicira abenegihugu babo abangaba bafunga abantu nta cyaha bafite imyaka itanu yashira bakabarekura ahangaha abenegihugu bahinga ubundi bakabategeka ko batabisarura bikaburira mu mirima ahangaha umwenegihugu yubaka inzu bucya abo yairaramo kabiri bakayisenya bakamwangaza ahangaha bashimuta abantu izuba riva aha barasa abantu kumanywa ihangu niho izi mpunzi zikwiriye kujya nta kundi kuzimu twabona twahambamo izi mpunzi kugira ngo impunzi bazicike intege nuko tugomba kuzohereza mu Rwanda mwumve namwe icyo gihugu none ugasanga babandi bamukura arinda kubera ko hari inzina naramusesengwe nsanga mukura arinda buri harimo gukura harimo ninda kandi hakabamo no, na mukura arinda wundi wa wundi akura arinda kurinda mu kirundi no kugira gute nukutagira ubwoba bw'ikintu cyari cyo cyose ntugira ubwoba bw'ubusa akantu gato mukura arinda rero wowe urashobora kubona umuntu yakuza ariko arinda gusa iri kwikurira arinda iri gutera imbere ariko ukabona umuntu yarakuze yarashaje yabaye umutama imyaka y'icyubahiro ariko kumbe ninda we ashishikajwe nuko bamuha amafaranga y'amahoteli barayafite akibagirwa ko mu minsi yashize yigeze kuvuza induru avuga ko ngo bamuciye amafaranga ayo mahoteli iwe murabyibuka igihe bagombaga guteza ayo mahoteli iwe sinzi aho babirangirije
ariko ngira ngo buriya hari byo atari yemeye amaze kubyemera ibyo byahabikurwaho ubwo rero mukuru arinda we mu mibare nuko akira amafaranga gusa nta kindi zana amafaranga bapfa bakira ibyo nibitureba mwibaze namwe kuba igihugu gifite abene gihugu bakinyagirwa abene gihugu bari gusaba ngo jewe icyo nasaba nasaba ibyo kurya gusa undi nakabati je ikinyishe ninzara kuba ngaragara nk'umutamakazi ushaje ntabwo ari ikibazo cy'ubusaza ikibazo nzize imibereho mibi nzize inzara nzize leta mbi leta ifata umubyeyi nka matuje ikamutandukanya n'uwo bashakanye ikamutandukanya n'abana igashimuta ikica abandi ikabafungira mu myobo ntagiye kurondora amazina abo bose ikabagira uko nguko mumbwire namwe ko atari igihano izo mpunzi zashakiwe iki ni ikibazo gikomeye cyane nubwo twebwe abanyarwanda akenshi turasinzira akenshi dushaka ko abo bazungu nibo baza kubivuga ariko nabo ibyo bavuga biri mu mibare y'inyungu zabo nta kintu na kimwe aba bazungu bashobora gukora kitari mu nyungu zabo ibi bintu njya mbibona hari yengera aho abahomeless bari munsi y'ibiraro ku mihanda bakurura bya bigare abandi bubatse udushitingi amahema baryamamo nkabareba nkare uko babayeho nkumva birambabaje ariko bo bararyenga bakavuga bati reka tujye gufasha ziriya mpunzi ziriya ngorwa zo muri Afrika kubera imibare n'inyungu babivanamo ntabwo ari bose ariko akenshi ntabwo ubufasha bujya muri Afrika bawoje kubaka Afrika nubwo bugiye kuyisenya nababwiye ko bazanye ivanjiri yobokamana bitwaje imbunda mu mugongo mu makanzu yabo hari hari mwimbunda ibyo bintu rero birababaje biteye agahinda kuba umunyafurika atorongezwa agata Libya ye agata Kongo ye agata ubutaka bwose bwa Afrika kubera ibyo bisahira nda byo muri FPL n'abandi banyamibare icuramye dufite muri Afrika ubundi bikarangira umuntu bamuhaye igihano cyuko kugira ngo atazagirongera kubitekereza bamujyanye mu kuzimu mu Rwanda kubera ko amakuru barayitegereza barareba bibera mu Rwanda buri munsi barabibona uwo muntu rero nawe warufite uwo mugambi wo kugira ngo nawe agende ajye kuba impunzi muri ubwo bwongereza no mu bindi bihugu kugira ngo nabo nico gihugu agiye koherezamo abantu azavuga toya reka simpungira ahubwo najye ahandi ngicyo kibazo duhuye nacyo ikibazo gituma abanyafurika dukomeje gucunaguzwa nta kindi kuko kukuvana mu bwongereza cyangwa mu bindi bihugu bakakujyana mu Rwanda ni muri gihono mu babagutaye ndagira ngo rero tubitekerezeho kandi turebe neza igituma igihugu cyacu gikomeje kuba gereza gikomeje kuba irimbukiro aho abantu bahanishwa igihano cyo kuhatuzwa abene gihugu baho bakicwa amanywa nijoro iki kintu nicyo twakombye kuvanaho abanyepolitike babandi bafite imibare myiza tubashyigikire abafite imibare nayo yabamukuru arinda tubarwanye twivuye inyuma usibye ko iminsi yabo ndabona ko yarangiye hagowe umuntu uri kwifatanya nabo reka rero mbasezereho mbasezeza aka karirimbo k'iyi mibare y'aba bagabo ubundi naho ubutaha mugire amahoro y'Imana bye Ibare nisomo rikomeye abanyabwenge n'imigi mibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu magana atandatu na mirongo itanu na gatandatu nawo n'umubare nimumusabe yoroshye imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa